Tarinyota agace gaherereye mu kagari ka Biryogo mu karere ka Nyarugenge kazwiho byinshi. Benshi mu batunze imodoka iyo babuze imwe mu byuma byari biri ku modoka zabo usangaho bihutira kugera ari Tarinyota kugira ngo barebe niba atariho byaje kugurishirizwa. Si hano gusa kuko mu Gatsato mu karere ka Gasabo ahazwi kuba amagaraji menshi naho hari abahajya iyo babuze ibyuma byo ku modoka zabo. Ahaho wasanga abagurisha ibikoresho by'imodoka bishaje ndetse n'ibishyashya ibi bizwi nka spare parts cyangwa pièces de rechange. Abakora cyane cyane abagurisha ibishaje bavuga ko batakwemeza niba ibyo bagura ari ibyibano cyangwa atari ibyo cyane ko nta kimenyetso kiba kibiranga. Ariko ikijurano ntiwakimenya yuko ntikiba cyanditsweho ubujura. Kubera nta nirangi kiba gifite n'ikimenyetso ntiwaza ugishakira hano yuko zatari inyota zamajerwa na za kinyoni hose bacuruza pièces. Umuntu ashobora kukizana ukagira ngo wenda ni nyiracyo cyangwa ari umukanishi wagisaguye ibintu nk'ibyo. Abo muri Tarinyota mu Biryogo bavuga ko imico yo kugurisha ibyibwe yacitse ku bufatanye bw'inzego z'umutekano. Ngo n'abakivuga gutyo ngo ni imyumvire bafite kuri Biryogo. Abantu bakunda kwiba cyane ni abantu bajuwa kari iyo ngiyo za gikondo za hehe n'abamotari nibo hari ibintu bajya bazana bibye n'ibintu nk'ibyo. Hari igihe babizana hano cyangwa mu Gasyata. Ariko abundi abantu baranguraga ibintu by'ibijurano byo barabajyanye barabafunze. Leta yo yakoze akazi kayo. Urabizi ku isi hose hari quartier, uri kuvuga ari quartier. Ushobora kujya nka za Kampala ugasanga ari quartier wenda nka Gisenyi. Baba bayitiriraho ibintu wenda nk'ibyo. Urumva ku isi hose ibyo bintu birahaba. Nk'uko ushobora kujya i Bujumbura, urumva kubyira ngo quartier niyi. Ngo ubuze ikintu ugishakira hano hana. Urumva ni nk'uko mu Rwanda wabonye ikintu ngo Biryogo cyabuze mu Rwanda ngo kiboneka mu Biryogo. Ni ukuvuga rero ibintu nk'ibya hose ku isi birahaba, ntabwo ari mu Rwanda gusa. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali Superintendent Emmanuel Hitayezu avuga ko ingamba zafashwe ku bufatanye n'abaturage byatumye bigabanya ubucuruzi bw'ibyuma byibwe ku modoka. Kugabanuka rero bituruka ku mpamvu zitandukanye, aho polisi yagiye ikora nako ahantu nk'amwe hatandukanye hagiye hazwi, hanyuma ikajya ifata abantu nk'abo bagendaga babivugwamo kugira ngo mwumvishe yuko hano bajyanwa mu kigo ngororamuco cya Kiwawa. Ikindi gituma biriya bikorwa byaragiye bigabanuka, ndetse kugeza ubwo hari aho ugera bakaba bakubwira bati ibyo byabaye amateka, ni gahunda ya Leta yo guhuriza hamwe ibikorwa bikorwa mu buryo bumwe nk'amagaraje. Kugira ngo murazi yuko hari amagaraje wasangaga hirya no hino mu mujyi ubu yimuriwe ahantu hamwe. Ikindi cyabafashije ngo ni irondo ry'umwuga, gusa ngo urugendo ruracyarurire kuko hari uduce tugihari tuvugwamo gucurizwamo ibyuma byibwe byiganjemo iby'ikoranabuhanga. Irene Kimenyi, Televiziyo Rwanda, i Kigali.